Young fellows atoto, noneho kambanze mbaterekemo sure deal, tubone gukomeza ibikurikiye. Kubita ibipfunsi muri nk'iyi. Bobo barayishe akeya ahantu honyine muzajya mugurira imizigo, iki n'iki. Njya mbabwira ngo mwanga kumva nyine njya mbabwira ngo mwanga kumva. Ni iyi ngiyi da. Ni uko wavugaga kare se? Niyo. Aho uzi ko ariyo? Niyo ngiyo na. Wa, voilà, nibi navugaga. Kandi noneho ziri ku giciro kiri hasi, baba barikubise hasi wagira ni inyama baba bari aha. Rero niho bita kwa Rujama Phone Shop, mu mujyi ka free zone. Ubu noneho ntiwanzitura, Rujama Phone waziye igihe, gaburira Abanyarwanda bibi. Njye nitwa Rusine Rudasinda, ahubwo rwizihirwa. Kureba umupira ntagurira games ni nko kurya ubugari nta sose, ndakurahiye. Icyo nyikundira ni uko imfasha kubona imikino yose ikomeye byoroshye, maze bikanyorohera gutega niyo ndi gukoresha ka gatelefone kanjye gato. Akandi gashya nemera kuri Gorilla Games ni uko kuri buri pari yose nkoze guhera ku mikino 4 kuzamura, mpabwa bonus inyongera ku mafaranga nari gutsindira, ishobora no kugera ku 100%. Ku bakoresha website yabo playgorillagames.com, ni wane iga uburyo bwinshi bwo gutega kandi bworoshye, za bet builder, amasoko utasanga ahandi n'utundi dushya twinshi. Ni ukuri abahanga mu gutega ntibajya kure ya Gorilla Games, kuko byose ubikorera kuri telefone yawe cyangwa mudasobwa, aho waba uri hose, igihe cyose. Ubu butumwa burareba gusa abari hejuru y'imyaka 18. Mukine mu rugero. Gorilla Games, you bet it's fun. Aya basiya sibyo, katurye show noneho mbereke iki n'iki ndi kubona. Netflix presents Production do Air Studio. Mba ndi kubayigisha n'ikintu cy'icyesipanyoro mutazi, iki n'iki, numva mutazi ibintu murimo. Mwagiye mureka ibintu nk'ibyo ngibyo koko kwira, ibintu muba murimo muba mubizi we. Ya filime si uko tuyitangiye, dutangire hakuno kugira ngo urebe filime witonze. Ba bagore mufite inda z'imvutsi, abana bataruzuza imyaka 18, iyi filime ntabwo ari Thing would happen. Ibyo nta kintu byatweretse cyabaye. But then the girl wrote her name. Ariko uwo mukobwa ubwo yandikaga izina rye, Sister Inez left. Sister Ines yahise agenda. She was really scared. Yari afite ubwoba, nicyo cyatumye agenda. Mean that she wrote her name. Urashaka kuvuga iki ngo uwo mukobwa yanditse izina rye? If your name appears, Izina ryawe iyo rigaragaye, sibyo? it means you are cursed. Biba bivuze yuko nawe uri umunyamuvumo. Hey! Wumva amagambo.